Igihe wampaye cyarenzeho iminsi 3 rwose, nenze kuyareba. Jese mubamo amafaranga. Amafaranga ya mafaranga nakuye muri wa muryango Impaya naguhaye, umbwira ngo uzampa ayawe, n'ayawe ukaba warayafashe ukayajyana. Nta muntu njyamo ideni, nta mafaranga nkufitiye. Reba baba we, noneho nimba nta mafaranga umfitiye, reka nkumvishe iyi record ngira nyakuguriza. Jado. Karame. Wangurije amafaranga ashaka muri Impaya, ko nzi ko wafashemo amafaranga, ko nanjye ngenda kuza ko nzahita nyagura. Ariko ntacyo bitwaye, none ko nanjye nta kibazo nyafitiye, ndayaguha ubwo ayawe naza nzafata ayawe. Ah, nicyo nkukundira, bitwaye iki se? Ubwo ndayaguhereza uze kuza uyafate, nta kibazo, cyangwa reka nyaguhe. Yame nimba uyafite. Reka nyaguhe rwose. Ah, Jado, nakubeshaga. Oya. Nagukinishaga, amafaranga nzayagura. Ryari? Kwa gatatu. Kuwa gatatu? Nsanze ngo amafaranga yawe. Niwo munsi wa nyuma. Saa 9. Saa 9, ubwo nzaza saa 8:30. Ku buryo iminota 30 izashira nkutegereje, waba uhari, waba udahari, waba uryamye, saa 9 zuzuye ugomba kuzamura Uyu amafaranga yawe. Uzasanga niteguye, tuzanywa n'akantu we. Sawa. Sawa, nsurize Hoziyana. Ndamusuhuza. Ndebera uriya musenze araza kunyishyuza, ubwo uzayabona. Ntihabe uzi ukuntu abatekamutwe babaho. Ngo muba mideni kandi sijya njya mu Nose. madeni njyewe. Ivo. Njyewe Ivana sinjya njya mu madeni. Ivo, mbese umuntu ateka umutwe akaza kwishyuza amafaranga kuriya? Aha nta mafaranga yaguhaye. Nta mafaranga yigezamo. Ahubwo birantunguye, wari umaze kumbwira ko nta Abantu basaze. Kuri nyahame abantu barasaze. Mbega igitekamutwe! Ariko arabeshya. Njyewe ideni Jada aza kunyishyuza, nta deni mbamo njyewe, sinjye ngira amadeni. Data ntihabimo nyine, nza ni 20,000. Oya, nta kibazo Ivo, nta kibazo. Ubwo nanjye nzakomeza nshakishe ku buryo nibura nzabasha kuba ngiye kubakinga mu maso, nibura nzakubicisha ahandi ndebe ko Nashakaga nakongeranya. kujya mu gasoko, ubwo rero nyine rwose wataha nkugira mu gasoko. N'ubundi nanjye nari ngiye, umva, n'ubundi nawe wari worosora ngo ubu byuka, n'ubundi nari ngiye kugira ngo nyine ubwo nzaza kuyareba. Umva, uzaba unkoreye. Njyewe kugira ngo umugire aze kunsebya yangiza izina ryanjye, arabeshya. Ariko Jado kugira ngo aze kunsebya yangiza izina ryanjye, njyewe sinjya njya mu madeni n'ibibaho, arabeshya. Tuzabonana, usibye no kumwambura n'ubuzima nzabumwambura, nta soni. Iminsi yari ibaye 3 tutabonana, ariko umugore yaramereye nabi pe. Sinanakubwiye kwa gatatu? Ese ko umugore atabizi, ibintu twakoze atabizi? Ako Jado, nawe warampemukiye. None se Mu ntabwo bantu kweri. Ntabwo byari njyewe. Koko? Ikibazo ni umugore, umugore amereye nabi, urabizi ko amafaranga nayaguhaye atabizi. Sawa, amafaranga ndaje nyaguhe. Ya, ni ukuri rwose urabikoze pe. Datagira vuba. Mabuja, singize vuba se. Reka nicyo mukunda. Mwakire rero muryoherwe. Jado. Karame. Twese humura, amafaranga yawe ndaje. Ya, nibyo, ahubwo ni ukugira vuba nkajya imuhira, barantegereje. Ah, ibintu niko biryoshye. Twebwe se twagira ibintu bibishye? Erega muri n'inyangamugayo, niyo mpamvu. Mwebwe ntabwo muri nka ba bandi baba bashaka kwambura abantu. Ndaje nguhe amafaranga yawe, soma akaji we gusa. Aya rwose nta kibazo, ariko ngire vuba, muhira baranshaka. Ubaye ikize. Tata. Karame. Hmm? Bigenze bite? Bigenze bite? Mabuja, ni ibiki kumpamagaye? Bigenze bite? Ese noneho ni ibiki ko ndeba nta cyo? Karame, karame, habaye iki se kandi? Cyo wamfashije kubona sipari, mabuja. Udapfa utanyishyuye. Iwe, mabuja. Udapfa utanyishyuye. Yesu we, ubusa agiye atanyongera Oya. umushahara wanjye Udapfa yari utanyishyuye. yambwiye, mabuja. Nawe mva. Yabaye iki se? Yabaye iki se? Nabwirwa n'iki ko atari byo Mbese wamuhaye? watugaburiye iki? Genda, niwe wasanga ariwe wabize. Ah, Wese ubundi reka, wamufashe reka, reka, tukamujyana kwa muganga. Oya. Nabwirwa n'iki ko atari wowe wabimuhaye? Oya. Ko yari amaze iminsi akura imideni, wasanga ahubwo Watugaburiye wari ibiki? umurangiza, mbabarira, Watugaburiye genda. ibiki? Mabuja. Oya, ahubwo atagenda atanyishyuye. Umva, wishyura. Natanyishyura n'uri bunyishyure. Mbabarira, wishyura. Oya. Yesu. Oya, atagenda Ese ubundi atanyishyuye. wamfashije tukamutera Mbese ubundi yabaye iki? tukamuryamisha? Oya, ndashaka kumenya ikintu watugaburiye. Umbabarire cyane. Oya, ntabwo byakunda. Ngewe ukuntu bimeze, ngiye guhamagara polisi. Ntabwo ngewe nabyemera. Ubanza umbwire icyo umuntu yazize rwose kugira ngo apfe atanyishyuye. Umva nyine mubwire. Oya, ndayihamagara. None se urayihamagara? Ngewe ndahamagara polisi. Mana we! Mbwira ukuntu byagenze. Genda, umva nkubwire rero, mbabarira wihamagara polisi. Mbwira, nutangana ndayihamagara. Mbabarira, ndakwinginze, mubwire ukuntu byagenze rwose, Byagenze ariko gute? ntuyihamagare. Byagenze gute? Reka mbikubwire. Hera hehe mbikubwire? Oya, mbwira uko byagenze. Nimbikubwira se ugahamagara polisi, ntabwo uri bwazibwire, akaba si uri bwatume azinjyana? Oya, ntabwo ndi buzihamagare numbwira uko byagenze. Urambwiza ukuri ko utari Ndakubwiza bwabibabwire? ukuri, ntabwo ndi bubabwire. Umva nkubwire, ngiye kubikubwira. Oya, mbwira. Ariko kandi ntuzamvemo. Nutambwira ndayihamagara, kandi umbwize ukuri. Ndakubwiza ukuri pe, mbabarira, cyangwa polisi ubundi wazihoreye. Oya, mbwira, nutambwira ndayihamagara. Wese ubu noneho singiye kwivamo. Oya, mbwira rega, vugisha ukuri uko mwabigenjeje. Ubwo nyine nakundi ikiba kibereka, nze mbikubwire. Oya, mbwira rwose. Umva ukuntu rero bimeze. Bimeze bite? Urabona nyine nawe ukuntu bimeze nyine, urareba. Bimeze bite? Mbwira cyangwa ngiye mpamagare polisi. Amafaranga ndaje nyaguhe. Oya, ni ukuri rwose urabikoze pe. Tatagira vuba. Ariko mwana, mabuja ni mubi, umuntu w'abandi koko agiye kumukuraho, ariko ntacyo, reka mbikore. Wese ko yamuteje urubwa mu bandi bantu, wese iyo ari umuntu. Umva, ndaje nkamukorogere karahita kamunangura. Umva, iyaba ni uko nyine ndaje, ariko ndabikora. Mbega akaji karyoshye! Mana, ibintu ngiye gushyiramo ni uko nyine atari ngewe byateguriwe, nakabaye mbanza nkumva nuko kameze, nuko kahita kanangura nyine. Mbega akantu gasa nkaho ariko kari bwabikore he he! Umva, kirimo kirakora neza. Ewana, arapfa pe, uyu sarara. Ese ubu nk'uyu nguyu ninde umpamagaye anesha umutwe ibyo nari ndimo agatuma mbikora? Mana yanjye, natuje neza, ako kaze mwitabe numva icyo ambwira. We, ndakumva. Umeze ute se? Meze neza. Turaza gukora umuti uyu munsi se? Yego. Kubyemeye utabyemeye? Umva. Mbwira. Ubu ndetseho gatoya nari muze, turaza gusubira. Sawa. Sawa. Ese ubu ko mperuka ndamenya ari ikihe nashyizemo bigiye kunshanga? Yesu we! Ariko ibyo ari byo byose wasanga ari iki ngiki, ariko uzi ko ari cyo kuko mabuja n'ubundi sinamuhera mu gikombe kigufi, agomba kunywera mu gakombe keza karekare. Umva, naka ni iki, ndaje gategurire neza nayo. Umva, kangende. Mabuja, singize vuba se? Reka nicyo mukuru. Mbese nuko byaba bimeze, ninjye mwashakaga kuroga? Ye baba we, mbega bubu! Ubwo ni nta kundi, ngiye guhamagara muganga wa Gihanga. Amuvure, njyewe ntabwo nakwemera kugenda atanyishyuye. Ndamushyiraho ayandi ariko nzayamubarira, azayanyishyura. Njyewe ntabwo nabyemera. Nawe uvuze ukuri ngo umutego umutinda ushibukana nyirawo. Baba we, nta kundi nyine.